reka dukomeze tubasuhuze inshuti za The Voice nk'uko twabibabwiye uyu munsi rero twasohotse hanze y'umujyi wa Kigali turi ahantu mu karere ka Gatsibo mu nkambi ya Nyabiheke duhuye na perezida w'inkambi tukeneye tumuganirize atubwire ubuzima bwa hano mu nkambi atubwire uburyo babayemo kadutangira bibwira ibindi muraza kugenda mubimenya. Murakoze nitwa Runezerwa Christophe ndi perezida wa komite y'impunzi muri inkambi yacu ya Nyabiheke. Hanyuma hano mu nkambi ubuzima bubaye gute mumeze gute ni gute ibintu bimeze mu ncamake? Iyi ni inkambi y'abakongomani, ni inkambi igizwe n'ibihumbi 14 na 300 arenga, igizwe n'amakaritiye 8, irimo abantu baturutse muri Nord ndetse na Sud. Ubuzima rero ni nk'ubundi, ubuzima bwo mu nkambi ni ubusanzwe, birumvikana harimo ibibazo bitandukanye bigiye birimo. Hanyuma ubuzima bw'inkambi ni nk'ubundi, ubuzima bw'inkambi nyine nta kibazo, ibiryo biraboneka, abaturage niwe perezida niwe ubuzi ibibazo byose by'abaturage, nta kibazo cyo kurya kiba gihari ntaki. Birumvikana ntibzabura, ubuzima bwo mu nkambi ntabwo buba bwifashe neza, ariko tugenda duhangana nabyo buri gihe. Ntabwo navuga ko harimo ikibazo cy'imirire cyane, ariko kimwe n'abafatanyabikorwa batandukanye bagenda badufasha mu buzima bwa buri munsi, barimo HCR ndetse na PAM, ndetse ntibagiwe na leta y'u Rwanda idufasha muri byinshi. Hanyuma ubushize hari ibintu bamwe mu mpunzi za hano z'abanyamurenge bakoze ibintu byo kwibuka ababo bapfiriye mu Gatumba, hano se mwarabyizihije byari bimeze gute? Kimwe n'ahandi kubera icyorezo cya COVID-19 naho byabaye online, imihango yose yagiye ikorwa online bitewe n'uko kiriya cyorezo kiri hose, nta bikorwa byemerewe gukorwa, ariko kimwe n'ahandi byarakozwe online. Hanyuma nta myijyane iba hano mu nkambi ku rugero amoko atandukanye baba baravuye muri Congo, birashoboka ko bamwe bisanga bari kumwe n'abo bahunze abandi bari kumwe n'abo bahunze, nta myijye nka perezida hano nta myijyanye ihaba y'abaturage? Hari kera abantu bataramenyerana, urabona tukigera hano impunzi za mbere zahageze 2005, ariko urumva hashize imyaka 15, imyaka 15 ntabwo twavuga ko ubu ngubu hariho umwiryane bitewe n'imyaka tumaranye. Twamaze kumenyerana, ari abaturutse muri Nord, ari abaturutse muri Sud, harimo n'andi moko atandukanye menshi. Dufitemo n'abarundi bake, dufitemo n'andi moko abarega, ababembe bake, abandande gutyo. Kuvuga rero ko harimo umwiryane kugeza ubu nabambeje kubera ko hashize imyaka myinshi, abantu iyo bamaze kumenyerana barumvikana, tugerageza no kubibafashamo kugira ngo tubashe kumvikana. Ibibazo rero byari birimo hagati wenda muri twe byagiye bikemuka bitewe n'imyaka tumaranye. Hanyuma ku rubyiruko, tugarutse ku rubyiruko mo gato, mu rubyiruko ni nk'ibihe bikorwa urubyiruko ruba rufite hano? Navuga imyidagaduro, ibiki, hari ibikorwa se cyane kuri side y'urubyiruko? Ibikorwa by'imyidagaduro baragerageza kimwe n'ahandi, hariho ibibuga dufite bya football, hariho abakina basket, hariho abakina ibintu by'imyidagaduro bitandukanye, dufite amasale polyvalent akorerwamo ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Abakeneye kugaragaza impano niho bazigaragariza, dufite abafatanyabikorwa bashinzwe ibikorwa nk'ibyo ngibyo bagenda bafasha abantu mu buryo butandukanye. Navuga ko ibijanye n'imyidagaduro nta kibazo kirimo, abantu baridagadura nk'uko bisanzwe. Hanyuma batubwiye ko aba n'abahanzi ubu hano hari babona ama-studio, babona ibiki byo kuririmbiramo? Bafite ibikoresho bike bishoboka, ariko keneye kugaragaza igihangano cye n'ubundi agana i Kigali bitewe n'uko hariho ama-studio akomeye, ariko hano n'utwo bifashisha kugira ngo babashe kwimenyereza. Ntabwo navuga ko ari ama-studio afatika. Hanyuma nka perezida w'inkambi hari ubufasha inkambi igenera nk'abana cyangwa urubyiruko rufite impano, hari ibikorwa mubashyigikira ukuntu mubafasha? Birumvikana umuntu ufite impano tugerageza kumukorera ubuvugizi muri abo bantu badufasha,
hariho abafatanyabikorwa badufasha bashinzwe ibyo bintu by'imyidagaduro. Umwana rero wagaragaje impano, wagaragaje igihangano cye, tugerageza kumufasha biciwe mu buvugizi, tukamukorera ubuvugizi akazamuka. Turabafite benshi muzababona ku ma YouTube bagenda bavuga imivugo, baririmba indirimbo z'umuco, bakora ibintu bitandukanye nk'ibyo turabafite. Hanyuma wowe watubwiye ko muri muzi muri Kongo wese uva mu kahe gace, wavuye he, nimba nta kibazo kibiri? Nta kibazo kirimo. Njyewe ndi impunzi yavuye muri Katanga, muri Vyura birumvikana, niho naturutse muri 1998, nyuma tuza twisanga hano bitewe n'ibibazo by'intambara. Hanyuma muramba barakubaza ndabona ukiri umuto, nimba nabyita ko ukiri umusore, nigo byagenze gute kugira ngo ari wowe uyoboye inkambi ngana kirimo 14,000 by'impunzi bisanga ari we president kandi mbona imyaka atari myinshi cyane? Ni ibisanzwe, nubwo wenda ndavuga ko ari ibisanzwe cyane. Kuyobora impunzi 10,000 bingahe, birumvikana ni nk'umurenge, ni kimwe n'imirenge nk'iyindi. Rero icyo warubajije ngo byagenze gute kugira ngo nyobore nkingana gutya, uyu mwanya ntabwo ari umwanya wenda umuntu yabyuka mu gitondo ngo abaye perezida. Hari ibintu ugomba kuba waragaragaje. Hano tugira inzego zitandukanye, tugira za village, wava ku rwego rwa village ukajya ku rwego rwa quartier. Kugira rero ngo ukore mu mwanya wa komite y'impunzi, ugomba kuba waragize icyo ugaragaza kuri rwa rwego rwa quartier. Iyo rero ufite ibikorwa bigaragara, warabigaragarije abaturage, bakugirije icyizere bakagutora kimwe n'abandi. Iyo ukoze amatora rero ugatorwa, uratambuka. Hanyuma na abaturage batora ntago bakunomina ngo bagushireho gusa? Oya, ntabwo banoma, ni abaturage badutora, cyane ko muri iyi nkambi abantu baturutse muri Nord nibo benshi. Kugira rero ngo baguhe icyizere bafatikanyije n'abantu baturutse muri Sud, nibura ari ibikorwa bigaragara uba warakoreye sosiyete utuyemo, umuryango mugari. Ibyo bikorwa rero nibyo biguha uwo mwanya, nibyo bituma wicara muri iyo ntebe. Hanyuma hano batubwiye ko ari amamitualite ndibaza y'amoko agiye atandukanye bivanye n'amoko ari hano, mukorana gute n'izo mitualite, yaba bavuye muri Sud yaba bavuye muri Nord, ni gute mukorana? Ari ukuntu mwegeranye se basi mukorana? Murakoze. Hano tugira mitualite ebyiri, hariho mitualite ya Nord na mitualite ya Sud. Uburyo rero dukorana, dufite imikoranire myiza. Iyo abantu bagize ikibazo navuga ko gikomeye kirebana n'amakimbirane muri izi mpunzi tuyoboye, dufatanya muri ibyo bibazo kugira ngo tubikemure. Yaba ibibazo by'amakimbirane, yaba ibibazo bisanzwe, yaba ibibazo bijyanye n'umutekano muke, turafatanya bose tugerageza kubihuriza hamwe. Komite y'impunzi irihuza igatumira za mitualite ebyiri, nazo ziba zifite abakuru b'imiryango bafatanya. Turahura rero tukagerageza gukemura ibibazo bimwe byacu nk'impunzi z'abakongomani. Hanyuma kuba muyoboye inkambi ngana gutya, hari inyungu birimo? Guhemba se ku kwezi na komite yawe mukorana, cyangwa hari izindi nyungu runaka mwe babaha nk'abantu b'abayobozi? Kubera ko ndibaza nyine umwanya munini muba uri mu bikorwa by'inkambi, barabahemba se cyangwa ni ugukorera ubushake nyine? Aka kazi ntabwo ari akazi kaduhemba, no gukorera umuryango mugari w'abakongomani, nta gihembo na kimwe tugenerwa. Akazi dukora kameze nk'akandi kazi kimwe n'abandi, ariko ntabwo navuga ko ari igihembo runaka tugenerwa, nta na kimwe. Ni ubwitange, ni ugukorera sosiyete, kuko urabona ahangaha turi nta waturusha kwikunda nk'abakongomani. Niyo mpamvu rero dufata iya mbere kugira ngo tuyobore, dufata iya mbere kugira ngo tugire icyo dukora kugira ngo sosiyete yacu igire izina ryiza, ndetse n'abakongomani, impunzi z'abakongomani tugaragare neza mu ruhando rw'aya mahanga twahungiyemo. Tukiyo initiative rero yo kugira ngo tugire icyo dukora, ariko nta kindi gihembo kiba kigamijwemo, nta n'icyo duteganya, nta n'icyo nibura tuvuga ngo ejo tuzakibona. Iyo mbonye abaturage cyangwa se impunzi zibayeho neza, zifite ubuzima bwiza, icyo gihe biranyura, nibyo bihembo byanje. Hanyuma
niki kintu wasaba nk'abayobozi ba Kongo mwaje muvamo bumva bakora kugira ngo umunsi umwe muzisange mwasubiye iwanyu mwatashe nta kinezeza nko gutaha ndabizi niki wumva wabasaba kugira ngo ababa babishoboye babakorera kugira ngo muzisange mwatashye? Ubajije ikibazo ciza, ni ibintu duhora dusaba buri munsi mu nama. Hari n'igihe duhura n'amadelegasiyo avuye muri Kongo. Icyifuzo tubasaba buri munsi ni ugutaha, cyane ko tubaye imyaka myinshi hano. Ubuhunzi wenda utabuzi yumva ari ikintu gisanzwe, ariko mu by'ukuri biraryana kuba ahangaha ukumva imyaka 10 n'ingahe wicaye udafite nako kanunu ko gusubira iwanyu. Ni ibintu bitubabaza cyane. Rero mu by'ukuri tukaba dusaba yaba ari igihugu cya Kongo, yaba ari leta y'u Rwanda iducumbikiye, ndetse n'imiryango mpuzamahanga ko yakora iyo bwabaga nibura impunzi zigasubira muri Kongo, kuko iyo tubivuga gutyo nitwe tuzi akababaro, twebwe impunzi, twebwe turi hano tuzi uburyo, tuzi aho bitugejeje. Kubona umwana yarashitse hano afite imyaka mike ni nkako nabivuga, akaba amaze kubaka urugo, ntabwo twishimira kuba impunzi. Rero tukaba dusaba ko mu by'ukuri badufasha tugasubira iwacu, cyane ko n'ubu hariyo intambara turazumva, ariko badufashije umutekano waboneka ndetse tugasubirayo. Murakoze. Hanyuma turangiza, hari ibintu biba mu nkambi nyinshi zigiye zitandukana zo kujana abantu hanze muri za Amerika, Australia, mu bindi bihugu byinshi bitandukanye. Hano bigenda gute? Batoranya bagenda bashingiye kuki? Ko hari umuntu ushobora kumva ngo amaze umwaka, imyaka 2 ku rugero mu nkamba aragiye, umaze imyaka 10 akiyirimo, bigenda gute kugira ngo bahitemwe abantu bari bugende hanze? Hano naho baragenda ari abajya muri Amerika, benshi ni Amerika bajya hano, abandi bakerekeza za Australia, za Canada, za Switzerland n'ahandi. Rero ibyo warubajije ngo bahitamo bagendeye kuki, aseri nihitamo aho ibikorera ntabwo tubizi. Icyo tubona gusa nuko bazana liste bakamanika hariya bakakubwira ngo uyu munsi urakorerwa, ejo hakaza indi step, uzabonana na immigration y'Abanyamerika, uzaterwa inshinge, bazaja kukwigisha imico y'igihugu ugiye kuzajyamo. Nta ruhare rero impunzi igira mu kugira ngo nibura azajye mu mahanga. Nuko gusaba abantu baba bamuhisemo, bamara kumuhitamo umunsi umwe akabona arahamagawe arakorewe, ariko ntituzi iyo bikorerwa. Turangize ubwira abantu nimba ari imbuga nkoranyambaga zawe ukoresha, nimba ari Facebook cyangwa na nimero zawe wazitanga, nimba ntacyo bitwaye, kugira ngo waba afite nk'ikintu nk'umuntu ashaka gufasha hano cyangwa gukeneye ku bindi bintu bisanzwe yakuboneraho. Murakoze. Nimero nta banga ririmo, ni 078 222 476 nizo nkoresha kuri WhatsApp yaba n'ahandi. Utubwiye ko mwibutse online hatabayeho guterana nk'ubusanzwe, ni gute byagenze? Waduha ishusho y'ukuntu byagenze online, imbogamizi zaba zarabayemo cyangwa se inyungu bivanye n'uko wabibonye? Mu nkambi rero bigira umwihariko wabyo, ibintu bijanye no kwibuka. Buryo rero twe twabikoze online, twateguye ibiganiro bitandukanye, dushira mu speaker nkuko nabibabwiye, bitewe n'amakaritiye yacu buryo ateye, dushira mu speaker hariya, ducishaho ya mivugo, ducishaho bya biganiro, ducishaho za ndirimbo, abantu baribuka muri ubwo buryo, ndetse tumanika na banderole aho mu nkambi binjirira ku mabariyeri atandukanye, bigaragaze ko ari igikorwa cyo kwibuka turimo. Nta mbogamizi se zabaye? Kuko ndibaza benshi nta n'amatelefone baba bafite ngo babikurikirane online, nk'izihe mbogamizi wumva zabaye muri ibyo bikorwa? Birumvikana imbogamizi ntizabura. Urabona ko abantu baba bahugiye mu byabo. Twari dusanzwe tubikora hano dufite abasavaiva benshi bo mu Gatumba. Kuba rero tutarabikoze muri buriya buryo ngo twicare nk'uko twari dusanzwe twicara, tukabikora online, abantu benshi ntabwo bagerageje
kumva nibura ngo bumve ibyo biganiro bitewe n'ukuntu twari twabishize ahantu hatandukanye. Imbogamizi niyo twagize yo kuba ubutumwa butarageze kuri bose, ariko rero ntibyatubujije kwibuka, twaributse ibyari bigenderewe byagezweho. Hanyuma turangiza hano mu nkambi, ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bimeze bite? Hari abagwayi se bari babonamo hano mu nkambi, cyangwa se hari ibikorwa byo gupima byari byabamo hano mu nkambi abantu bose? Ibijanye rero n'ingamba za COVID-19 birakorwa kimwe n'ahandi, yaba gukaraba intoki n'amazi meza, kwambara udupfukamunwa, mwabibonye aho mwagiye munyura ko abantu bari batwambaye. Rero igikorwa warubaje cyo gupima, baheruka kudupima hano ariko nta muntu wagaragayemo. Bafashe sample y'abantu 400 barabapima, kubw'amahirwe dusanga nta muntu wagaragayemo. Kugeza ubu ngubu twagiye tubyumva hirya no hino ko inkambi yagezemo covid ari inkambi ya Kigeme, na n'ubu baracari muri mukato, ariko twebwe twagize uwo mugisha wo kuba nta murwayi wagaragayemo. Rero kimwe n'ahandi rero tugerageza kugenda dukangurira abaturage kugira ngo birinde kino cyorezo, kuko ni cyorezo kibi ikiza mu buryo butari bwiteguye. Tugerageza rero gukora ibyo dusabwa nk'abayobozi kugira ngo dufashe abaturage batazandura ico cyorezo. Murakoze cyane. Murakoze namwe.